Nongeye kubasuza kandi mbaha ikaze nshuti bakunzi ba Royal TV by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro cy'imikino kuri Royal TV Halftime Show nko maze kubimenyera buri muri kiganiro cyacu tujya gusura abakinnyi ibirangirire ibyamamare muri sport hirya no hino kugira ngo batuganirize ku by'ubuzima bwabo bwaba ubwo hanze y'ikibuga ndetse n'ubwo mu kibuga uyu munsi twiyemeje kujya gusura umukinnyi Djabel Imanishimwe we uhitamo gukora imyitozo mu gitondo na ekipe yo ya Rayon Sport ariko nyuma ya saa sita agakora imyitozo ku giti cyiwe. Twiyemeje no kujya kumusura ari gukora imyitozo kuri Stade Nationale Amahoro ndavuga Stade y'igihugu hano I Remera aho ari gukorera imyitozo ye ku giti cyiwe ariko yemeye kuduha umwanya nka Halftime Show kugira ngo atuganirize iby'ubuzima bwe impamvu bahisemo gukora ibintu nk'ibi ngibi ndetse nuko yitegura nk'umukinnyi igihe afite match ubuzima bwe ubundi wakwifuza kumenya byose turaje tubimenye tubicishije mu kiganiro tujye kugerana na Djabel Imanishimwe hano kuri Stade Nationale Amahoro muratwihanganira abakunzi be tubashije kurogoya imyitozo yiwe ku giti cye ariko tubirogoye tuyirogoye ku bwiza ntabwo ari ku bubi. Ubundi buri mukinnyi agira kote fore cyangwa ikintu yumva gishobora kumufasha ntekereza ko cyerekeye kondisiyo fizika kenshi tuba twagikoze ku kibuga gusa kuba ko turaba turi abakinnyi benshi batandukanye cyerekeye tekinike urumva mu masaha abiri ntabwo umutoza yakoresha abakinnyi bose ku cyerekeye tekinike niyo nge ntabwo ushobora kuvuga ati ndazana na kanaka twikinira umupira ko kuwukina wenyine nabyo sinzi ko bikomenyereza cyane nk'uko turi kuwukinana akenshi hari igenzana na Savio cyangwa rimwe na rimwe nkazana na Mustafa kuko ari niwe tubana cyangwa murumuna wanjye mfite murumuna wanjye nawe ukina umupira hari igihe tuzana gusa nk'ubu iyo naje njyenyine akenshi mba niga gutera amakufura cyane cyane imipira y'imiterekano nibyo mba naje kwiga imiterekano ni ibintu ukunda cyane kuvukira umutoza wenda Pierre muhitamo ko nibura nka kufura y'iburyo kuitera y'ibumoso pira akaba ariyo wayitera yego Djabel ukomoje mu kanya gato kuri murumuna wawe nawe rimwe na rimwe mujya muzana ahangaha gukora imyitozo binteye amatsiko mu muryango wanyu banza hari ari umuryango w'abafutuboleri muri famiye ni umuryango w'abafutuboleri ngira ngo papa yakinnye umupira yawukinnye ku rwego interinasiyonali gusa yagiye akina muri makipe y'uburere makipe y'intara akagenda kina gukingira ngo akenshi usanga ariwe twabikomoyeho uri umwana uvuka mu muryango w'abana bangahe muvukira hehe twibwemeza turi abana bane tuvuka iburasirazuba bigatsibo ni njye mukuru ni njye mfura mu rugo abandi bose barankurikirana abahungu babiri n'umukobwa umwe mutoya ni naho wigwakuriye wigiye
watangiye gukinira nakuriye abariho nangirira umupira abariho nyina niho nazamukiye kwa mbere yuko njya nzina I Kigali mu makipe nka za Second Song Jaber uyu munsi ufite imyaka rya 19 18 na 19 18 kora cyane mu kipe y'imyaka 20 mu kipe y'igihugu Jaber kuri iyi myaka izina ringana gutya tubwire gato muri makeya urugendo waciyemo kuva gatsibo kugeza aho uyu munsi turi kumwe kuri Royal TV kuri Stade Amahoro tuganira ku by'ubuzima bwawe ngire ngo umupira urebye nazamutse nihuta cyane nango byangoye cyane natangiye gukina bwa mbere na mbere nera kuri Ballon d'Or Godio nari mfite imyaka 8 nibwo bwa mbere nakinye ubundi nakinaga imipira y'ikarereza sanswa ku mashuri Ibaro ingi wayikoze ubwa mbere mfite nayikoze ubwa mbere mfite imyaka 8 nayikoreye hari centre yavutse kiramuruzi yavutse ntabwo ari umpadiri ari umutoza bita nirenganya ni bwo bwa mbere yakoresheje inama y'ababyeyi barababwira ubufite umwana wese ukunda umupira azamuzane ngira ngo nibwo bwa mbere nagiye icyo gihe twatanga amafaranga 300 kugira ngo winjire muri yoki 300 y'amafaranga y'u Rwanda ibiceri warabitanze ndafita kujyana injiremo yango nigeramo nagize amahirwe bahita bama kuyobora abana tungana byari ibyiciro bitandukanye hari abisumba abakuru aba 15 abatoya b'umunani nitwe twari batoya ab'umunani hejuru yacu ari aba 12 aba 15 n'aba 18 ngahita bangira kapiteni wabo bana batoya ngira ngo umukoca yaranzi ku mashuri kwa kunda abana babakina batoranwe bambaye ibirenge bambaye amakake batinze gutaha kwa kunda ishuri riba rirangiye niho yajyaga tubona abati cyo cyemezo cyo gushinga ikipe nago nahatinze cyane nakomeje amashuri ngira ngo nagiye niga mu wa kane nkomeza amashuri ngeze ngera mu wa gatatu turonkome nibwo bwa mbere habaye amaselekisiyo ya iri Academy ya Ferguson njya kuba bwa mbere njya kuyareba none numva nkunze umupira kubera hari ari abakinnyi benshi bashimye muri Academy yacu abitwa ba Celeste ba Buduru bitwa ba Brian mbonye ko baje hano numva ni ibintu byiza Kigali sinari imazi numvaga ari ahantu hashimishe nabonaga ku mateleviziyo ndavuga nanjye nshobora kongera ingufu zajya hariya kuko nari ndi mu bana bakunzwe cyane kuri icyo kibuga nakomeje imyitozo nkomeza gukora nshyizeho umuhate nyirango umuntu wazinduka ku kibuga cyane hajya bakunda no kuba inserezi imyitozo abaga ari nka saa 9 nkagera saa 8 rimwe na rimwe bagasana nasinziriye nasinziriye bakanka watangira gore wagaho watangiye imyitozo yawe none uyu muco twasazanga kuri stade ukikoresha ni umuco kuva kera gusa mbere bwo baranserezaga nyina abandi bakinyi ndu mupira iki niki gusa biza kumfasha na papa kabenshyigikiramo mbasha kubona ikigo cyo kwigiraho ubuntu ngeze ndanje tronkome kikayonza cyari cy'umupadiri ndagenda migira ubuntu mega umwaka umwe haba amaselekisiyo ya Seka Academy abaye ndaza ndakora hari hari umutoza Sostene aranshima aramfata Sostene Lumumba yego aranshima aramfata ashyira mu bakinnyi bazakinira Seke cyo gihe nangira gukina ngira n'amahirwe rwose nangira mbona umwanya muri Seke sinati nzahise abaho amaselekisiyo ya Under 17 muri 2013 gutyo ayo maselekisiyo ya Under 17 nabayeho naraje ndakora ndatsinda twari abana 15 bemeza ko bazaza kuba hano muri Ferwafa hano hijya ngira ngo ngicyo giye kubera nabaga muri Seke urumva nari mfite aho mbarizwa barambajije se waza ukabana n'abagenzi bawe hano waguma muri Seke nari ndangije yo Area des M Division muri Seke kubera muri Seke kwiga byarangoraga cyane mbasha kuza hano mu isonga niho byari byoroshye kugira ngo mbashe gukomeza n'ishuri nkomeza mu isonga yari iri mu cyiciro cya kabiri nayo ifitwe n'umutoza Rwasamanzi ndaza Rwasamanzi nayo tuhita duhuza abona ndi umukinnyi ukiri muto ufite impano akajyamo umwanya rimwe na rimwe masanga abana benshi tungana ba Kevin ba Savio na ba Sefu mbasha kwiadapta muza nabo nangira kujya nyina mbona umwanya muto wo gukina iminota 15 kuri buri match nyirango ndibuka nibwo bwa mbere nari nsinze itego muri championnat yitsinze ndi mu isonga dukina n'ikipe ya Kirehe hari icyo kwishyura
mu minota ya nyuma ndishima cyane naragitsinze mitamuramo imyenda ndazamura abone ikibuga cyegera ahantu twabaga mita nzamuka umupira urangira naragaruka wendaga kurangira byari ibintu bishimishije cyane nico gitego cy'ambere watsinze cy'ambere nsinze muri championa z'u Rwanda nyine isonga twarakomeje turakina muri kimwe cy'akabiri duhura na Seke twenda kuzamuka ikipe yagombaga gutsinda aho yari bube itkatisha ikitike yo kujya mu kicisho cya mbere twitwaramo neza ngira ngo niyo match ya mbere numvaga nyinye inkomereye cyane ndayikina tubasha gutsinda Seke turazamuka ubwo tuguma kwitegura nda 17 dukina ama match n'Ubugande ya qualification badukuramo badukuye misonga imaze kuzamuka yive arambira mu bakinya zagumana muri iki mu isonga izazamuka nzaba ndimo amaze kubimbira ngo nago yahatinze nawe bahise bamwambura akazi ikipe bayiha Seninga yari umutoza wa kabiri icyo gihe Seninga si yabasha kunuranya mu bakinyi azagumana ngira ngo icyo gihe mu Rwanda hari umutoza bitari Johnson yadutoje muri match retour yarafatanyije na Kanamugire na Yves Randa 17 uwo mutoza rimwe akoresha amahugurwa y'abatoza bose bo mu cyambere mu Rwanda nibwo baje gukoresha ba Eric ba Batista ba Sostene ba Yves bose barambaza ati Sostene arambaza niwe warunze cyane na Yves arambaza se amakuru numvishe ngo naguri mu bakinnyi isonga izakoresha muri uyu mwaka nibyo koko ndamubwira nibyo nago babashije kunoranya nago nzakoreshwa Sostene narambira wewe wicika intege ndashaka kukuzana I Nyanza ukaza ugakora igeragezwa nka niba bashobora kugufata Nyanza muri Rayon Sports Nyanza muri Rayon Sports niho yari yaragiye yaravuye muri Seke icyo gihe kanambyengere ngo yisanyohereza muri Kiyovu ndagenda ndakora baranshima gusa sitwakumvikana neza kubera bamaga amafaranga make nkabona imibereho ishuri nkabona si bishobora kuvamo nanga gusinya njya gukora test muri Rayon Sports muri rero nagiyeyo si byangora cyane nagiye nsanga y'abakinnyi benshi bakuru bazi gukina barankunda ba Makenzi bahita banyishimira ba Fuadi ngo ndi umwana uzi gukina mbese biranshimisha cyane mita mbasha kwiyadabuta nigira n'icyizere ngire ngo abakinnyi nka Foste na Jihadi niyo bantu mora nshimira cyane bamfashe kwiyadabuta vuba mu ikipe ya Sport bakamba hafi Tajasine nagatangiye guhembwa barahembwaga Foste na Jadi bakama amafaranga bakangurira amata numva ni ibintu byiza bishimisha gusa nanjye nkagishye nkavuga nanjye ubutaha nzabe mfata yanjye nzagira uwo ngurira byibura nawe yishime nk'uko mba nishimye nanjye ubwo muri Rayon Sports umushahara wa mbere ntagucemye ijambo wowe umushahara wa mbere muri Rayon Sports na ufashe ngira ngo muri Rayon amaze iyo nk'amezi abiri bataratangira kumemba batarama amasezerano nsa nk'ukiri mu igeragezwa haza umutoza Futira aje dukina match amekare Rayon Sports ikina match amekare Inyanza habaga Academy ya Rayon Sports dukina nayo match amekare iyo izo match zabaga zikomeye ireyo yakinye na Academy ka yabaga ari match ikomeye cyane kujya gutsinda na byabaga ari ibibazo barakina biguma ubusa ku busa mu gice cya kabiri nibwo Futira yashyizemo yabanje kubaza Sostene ngo ngira risasa aramubwira hoya aramugana uyu mwana reka tumushyire makine ndabana n'ubundi abo bari gukina bangana ngira ngo yanshyizemo mita nsinda igitego nanga na pass ivamo igitego icyo gihe nibwo bari baguze umukinnyi Kwizera Piero bataramusinyisha bataramubonera ibyangombwa Futira arababwira ati ndibuka iryo jambo yari bwiye abayobozi turi kumwe bamurenza Budara na ba Sostene ahaga ati mu byangombwa byose mushaka ibyo uyu mwana kandi abanze mu mushakira ibyangombwa uwo munsi nibwo bahise banjyana bama amasezerano mpita ntangira guhembwa muri Rayon natangiye guhembwa ari mu kwezi kwa mbere naragezeyo mu kwa cumi niyo mafaranga ya mbere amafaranga ya mbere wakoresheje iki umushahara amafaranga ya mbere nafashe nahise anyohereza mu rugo yose nsigara nayo ibihumbi makumyabiri gusa icyo gihe yari angahe niba nabanga nahembwaga ibihumbi ijana icyo gihe na makumyabiri nkigera muri Rayon Sports yose ndayaboherereza nishimye nsigara n'ibihumbi makumyabiri muri Rayon sinyamo gutyo Futira ahita agenda kubona umwanya wo gukina birangura sinkajya no kuri 18 nyuma haza umutoza Batista atangira kuma umwanya rimwe na rimwe akambanza ubundi nkasimbura ariko byibura nangira kubona iminota haza Donadei wabonye umwanya araza arahunda cyane asa nko mu mwanya uhoraho nawe si yatinda haza umutoza Ivan Minaete ngire ngo niwe waje mbese niwe mutoza wa mbere navuga wampaye umwanya uhora mu ikipe ya Rayon Sports turi mu marushanwa ya Star Time icyo gihe turakina irushanwa rirangira ari njye mukinnyi witwaye neza
mbamba ibihembo byinshi bitandukanye amadekoderi amateleviziyo ni ibintu byanshimishije cyane umutoza ahitamo inshuti yanjye ngire ngo naho yagiye ubamoza ku mutima urabimbwira ni umutoza unkunda cyane cyo gihe ndibuka muri start time ni umutoza Masudi Juma yaje dukomeza champion igiye kurangira Iva aragenda dusigarana na Masudi nirinda gusubira inyuma nkomereza kuko umutoza dufite Masudi ni umutoza akunda abakinnyi bazi gukina bafite impano bakunda umupira kandi bumva burakunda umuntu umva kubera akinnyi umupira byanga bikunda hari inararibonye abafite kuturusha kandi twagiye dukina mu myanya imyanya nyinaho ni imyanya yagiye agikina umupira mu ijambo rimwe uyo wumvise iteramere ryawe utumva ko ryihuse byarihuse ntabwo byagendaga bingora cyane byarihuse ariko noneho ntabwo uriragira igihe cyo gutangira gukina ikipe y'igihugu nkuru kuko intoya yo urayikinira noneho inzozi zawe ni izihe mu kubijyanye n'amavubi ntabwo ndabasha guhamagarwa na rimwe mu ikipe nkuru y'amavubi gusa izo nzozi natangiye kuzigira umwaka ushize ngira ngo ni ikintu nicuza cyambaje kuba narabashije kujya kuri izo ntego ni intego nayo nihaye ko ugomba ku mwaka wa 2026 ugomba kurangira byanga bikunda nyimamagaye mu mavubi kandi nkakina match y'amavubi nambaye umwenda atari kwa kundi guhamagarwa muri preselection numvaga byanga bikunda ngomba kuzambara umwenda w'amavubi ndi mu kibuga nanjye ndi gukina sinabasha kuzigeraho ngira ngo ni ikintu nicuza gusa nanone byaneye imbaraga ngomba gukora cyane kugira ngo mbashe kuzisoza izo ntego nayo nihaye neka ko nuba ari byo biri mu ntego zanjye kuzanye ibyo tangiranye no mu mwaka 2024 ibyo nangiranye n'izindi ntego nyinshi zitandukanye gusa mbere yo guhigura izo zindi mbere na mbere izo nacumbitse niyo nshaka ibijyanye no kujya gukina hanze kuko nta mukinnyi w'ingu mu Rwanda utagira izo nzozi ibijyanye no gukina hanze ngire ngo buri muntu uko agenda atera imbere urumva nyiri igatsibo natekereza kujya mu isonga na za seke ngeze muri seke nangira gutekereza izindi kipe ngira amahirwe njya noneho mu ikipe nkuru Rayon Sports noneho muri Rayon Sports urumva ni ikipe niyo kipe nkuru ngire ngo iri mu Rwanda urumva kujya ntekereza izindi zo mu Rwanda byagorana byanga bikunda ndi gutekereza hanze y'u Rwanda cyane cyane ku mugabane w'u Burayi ntabwo ujya wumva bihwiswa ngo umuntu akubwiye atera amakipe ari kwifuza niyo ntaba nta offer yaberabaye ntazaba zihari icyari ikipe imwe yigeze kunshaka niyo ni ikipe ebyiri zo hanze zimaze kunshaka ubwa mbere nashatswe na Leopard yo muri Kenya umutoza Iva yagiyemo avuye muri Rayon ashaka ko njya gukomezanya nayo ngo mufashe si byabasha gukunda bananirwa kumvikana ku buryo bw'amafaranga birapfa undi kipe yigeze kunshaka ni ikipe ya Kayo mu France ubwo twajyaga muri Maroc ejo bundi muri Andatente nibwo nabonye umumanager ushakira abakinnyi iyo kipe yari ahararankunda arambugisha asigirana contact zanjye ngeze mu Rwanda atangira kunganiriza turumvikana arambwira arashaka ko nzajyayo turavugana amwohereza amapasiporo ngire ngo anyohereza na invitation ndayifite yo kuzajyayo invitation yari itariki uyu munsi nibwo nakabaye nagiye niyo yari ntarengwa ngomba kugendaho ngire ngo invitation yarayinyohereje nyere ku burobozi bwa Rayon mba contact zabo baravugana banirwa kumvikana Rayon Sports ibabwira ko ikinkeneye mu mikino imwe n'imwe yaba ya confederation ndetse n'imikino ya shampiyona ubu bari kumvikana bare byibura ko iyo mikino irangiye aribwo bashaka guhindura ubutumire akaba aribwo nzajya najya gukora igeragezwa ngire ngo ni igeragezwa ringana n'igihe cy'ukwezi niko muri invitation byavugaga gusa nago ni ka ariko siriya ka babona mu cyiciro cya mbere iki niho rihura na za PSG ni ikipe ya kabiri yabo yabatanije 23 gusa ni muri club imwe ni kwa kundi ikipe B gutya ba muri nyoba barashyize ngo Schoenstega mu ikipe B ni ikipe B yabo nkunze kubaza kintu kibaza abakinnyi benshi nubwo ntagiye kinyi cyane uramara umupira ugutunze umupira ukina mu buryo bw'umwuga ufite ikintu utangiye kukwinjiriza ariko muri bike umaze kukugezaho Chapelle uwe wabashije kwigezaho iki cyangwa se kugeza iki ku muryango wawe ngire ngo umupira amaze igihe gito nangiye gukina nangiye guhembwa nangiye kuvuga ati yenda nangiye gufata ikintu kivuye mu mupira na kintu kinini navuga amaze gukora mu mupira na bintu byinshi ndakora
gusa hanzu nta kibanza nta modoka mbese nta modoka ndakora mu mpira niba hari kibanza naba mfite urumva naga ari mu mpira gusa naha nagikwiye kuko nago ndawukina igihe kirekire mfite n'umuryango birumvikana iki ufite mu mpira ubu ngubu nuko ukubeshejeho icyo mfite mu mpira nuko mbeshejeho kuko urebye kuva natangiye gukina umupira na amafaranga ya elektromane nafata urumva kandi niyo mafaranga tubutsa mu mupira usanga umushahara nyine no gukoresha mu buzima busanzwe mu kwambara mu kwigaburira mu kwitunga kujya kugira ubuzima bwiza no muri transport muri communication zaho hafi hafi usanga umushahara nyine na urabizi nta kindi kintu wawukora ama gifateke hanyuma ubuzima bwanze ikibuga ntabwo uratangira gutekereza nta nshuti ufite mu buzima bwanze ikibuga ukuntu mbayeho inshuti y'umukobwa ndayifite mu buzima bwanze ikibuga nkunda kuruhuka cyane usanga ari cyo kintu kimugije nkunda no kureba amakipe umupira iyo ndi kureba umupira cyane cyane amakipe mfana amakipe arimo abakinnyi nkunda niyo nkunda kureba usanga akenshi iyo ndi mu rugo nkunda kujya kuri YouTube nkareba utuvideo twa ba Zidane Iniesta Ozil kuko n'abakinnyi mbona si nyina nkabona nubwo ndi ku rwego rwabo gusa mbona hari amakarita amwe namwe nshobora kubigiraho bitewe na style nyinamo nibo bakinnyi nkunda kureba hanze fana ikipe ya Arsenal na Real Madrid abakinnyi batatu nkunda umukinnyi Iniesta wo muri Barcelone nuko mfana Real nkakunda Mesut Ozil wo muri Arsenal nkakunda n'umukinnyi Cristiano Ronaldo muri Real Madrid hanyuma Jaber wenda sinzi niba nkundiganya ijambo kukindi wifuza kubwira abafana bawe abafana ba Rayon Sport abafana b'umupira w'amaguru muri rusange uyu ni umwanya wawe ikintu nabwira abafana banjye abakunzi ba Rayon Sport cyangwa abafana bayo n'abafana b'umupira muri rusange nababwira bajye babasha gushyigikira umupira ngire ngo iyo umuntu akina umupira nkanjye mbyiyumvamo cyane uretse n'ubu ngeze muri Rayon Sport niho hantu maze guhura n'abafana benshi kera nyikina no muri Interscolaire nakinaga numva ndyohe bitewe n'uburyo abanyeshuri baba bakunda umupira bari gufana bakigikira abakinnyi babo ngira ngo nabakangurira gushyigikira ikipe yabo kujya bashyigikira abakinnyi babo bakakuba hafi bakagutera courage ni ibintu bifasha cyane muri siporo niyo mpamvu ubona stade ziba zubatse gutya hari ahantu ho kujya abafana no kugira ngo bamotive abakinnyi baba bari mu kibuga hari amatsiko nkunze kugira nkunze kukibaza abakinnyi na mbere y'uko bino bintu biba by'amarozi mu minsi yashize byavuzwe nakundaga kwibaza abakinnyi benshi twakundaga kugirana ikiganiro nk'iki ngiki ariko kuri wowe Jaber ibyiyumviro byawe nta mu gihe kinini ndakomeza kugenda bigarukaho ko umaze igihe mu mupira ariko amarozi wemera ko abaho kuva natangira gukina umupira nagiye mbona amashusho amwe n'amwe asa nko kuroga koko aganisha ku burozi gusa nana rimwe ndabona uburozi ku buryo nshobora kubihamyisha na kwigana narabyiboneye ko byo bwakoze narabyiboneye ubu ni uburozi ni nk'izibiye bimenyetso wagiye ubona nk'urugero nagiye mbona ibimenyetso byinshi cyane nk'ejo bundi dukina na Mukura ngira ngo mwari banye no ku mavideo hari ibintu abakinnyi umukinnyi wa Rayon Sport yarwaniye n'abamukura ashaka kubikura mu izamu baburana bavuga ko ari amarozi n'ibindi byinshi bitandukanye muri shampiyona ngenda mbibona y'amakipe yagiye akina ugasanga n'urugero ikipe zigiye gukina ugasanga imwe yasohokeye muri vestiaire mu muryango hari indi gasohokera mu kubera gutinyana kubera amarozi gusa njye muri kamere yanjye ubundi ndi umuyisilamu niyo dini nsengeramo nayivukiyemo muri kamere yanjye sinemera uburozi nyikina nigeze guhura nabwo mu bintu by'amashuri duhura n'umutoza araza duhanga ibintu by'uburozi ngo byo kudutsirika ngo kubera ngo ikipe ngo ishobora kuturoga ubwo yabaye nk'ibiki sinashobora kubyana neza ngo uvuge ngo byabimeze gute gusa byabintu bimeze nk'amavuta barabidusiga tujya mu kibuga oya ntabwo ari umubiri wose bakagenda bawe gusiga ahantu hamwe ku mubiri ugakina gusa nubwo bwonyine nabashe nari nyiri umwana ninya naratinya nkavuga koca ndamutse mbyanze ashobora kutanyinisha kandi icyo gihe numvaga nigiraga ubuntu byanga bikunda byanze bashobora kunyirukana hesingire gusa aho maze gukura na rimwe ndahura n'ikintu cy'uburozi ngo mbe babe bakisiga cyangwa mbe nagikoresha nta n'ubwo mbyemera nemera ko nubwo bitakorwa nka ekipe ariko bikunze kuvugwa nko muri vestiaire ugasanga ari umukinnyi wifitiye ubwe ku giti cye benshi wenda baba babizi bakatinya gukora nko kuri godiyo yiwe kuri contre shock yiwe
ibyo haraho wagize ubibona cyangwa wagize ubyumva tsanga abakinya kenshi na kenshi kubera ibintu koko bivugwa muri football by'uburozi baratinyana cyane no mu makipe nagiye nyina mu nagiye mbibona ugasaba abakinyi baba bacungana na mukinyi ushobora gufata Godio yundi gusa nko mu ikipe ndi mu Rayon Sports nshobora kwambara Godio ya Shasiri nshobora kwambara Godio ya Piero yange nshobora kunana nkambara ya Savio ngire ngo muri Sports icyo kintu njyamo ni ikintu numvagamo cyane bavuga ngo bibamo ariko ntaguravye oya njyamo nigeze no kubibonaho nkagenda mbibonaho rimwe na rimwe ari mu rwo rwikeke hari mu rwo rwikeke gusa ubu ni ikintu cyacitse cyane usanga tubanye neza usanga mu myitozo ushobora gukoresha jezi ya Savio usanga Savio ashobora gukoresha ya Piero kandi ni ibintu bitabagaho gusa usanga tubanye neza nanga icyo kintu tukikikeka ngo be wakeka ngo uyandoga usanga uwo muco usanga uri guceka mu ikipe yacu mbere se urimo basanga ari abakinnyi usanga mubiziho kabatinya mbere njya muri Rayon Sports no kubyumva hanze naranagerayo ngo menye muri vestiaire ya Rayon Sports biba bimeze gute narabyumvaga nanagezemo nkagenda mbibona kubakina bamwe na bamwe bakina ku myanya umwe nkabona baratinya nkabona babacungana umwe yavunika aya ntago bishoboka umwe yavunika kumva arasa nk'ukritika mugenzi we kari ushobora kuba wabigizemo uruhare gusa byarashize nabyo nyibona Jabe wakoze cyane kuma umwanya wawe imyitozo uraza kwikomeza aya nzakomeza ku munsi w'ejo amasamba nihaye ayageze aho yageze hanyuma harimo uzabikomeza mpaka kuri match yo muri weekend yego ni ugukomeza mpaka kuri match yo muri weekend turi kwitegura nukugeza nko kwa kane ubundi nkatangira kuruka kugira ngo umubiri wanjye uzageze muri weekend umeze neza nta gitego ndatsinza muri Classico gusa nanze gutanga ama assist nk'ebyiri gusa nabyo biri mu byifuzo byanjye kuzatsinda itego muri ya match gusa kuri ubu siyo ndi gutekereza ni gutekereza match ya pipinyari dufite muri weekend ngo maze kugira assist nyinshi ngira ngo muri iyi sezo maze gutanga assist 8 kabisa ni nyinshi nyinshi uri uzirumva aya ntabwo ari nyinshi cyane ahubwo numva ari nkeya assist cyane kurusha gutsinda iste ni ibintu binshimisha cyane cyo nakora cyose kimwe muri ibyo cyane ngo nakora kandi komereza aho ngaho kurasha merci